nguhundi mivugo nunge miteka nuduhozo tetuneteze nejo nejo bundu ngezeyo shenge we mwiza wanje nzajya nguhimutuzina tusirinenge mu mvugo nterure ntako mwiza wampokoje umutima shenge we mwiza wanje nuriruka ngaguhora kandi ngukundi hogoza nzakujyana ku kagezi kamwe gasuma kakumporeze shenge we mwiza wanjye inyenyeri z'ijuru zarashe zose urwoga ndazigutuye mama izihirwe mukundwa shenge we mwiza wanjye Happy birthday!
ihame z'amabanga y'iwacu mukabura amatama mabuga mukabura imenyezera kinagira icyo mutwemereye ni kimwe ubwo ngabo azanye ibihiko akaba yarivugishije ibihiko atari ko ndari kubikoza ijambo birangemerera rero mutukwa mukuru mubyeyi wanjye ngabo natwemerera aho kuvugira ku mazima ngo bagutere amazina avugire kuri iki kibi yaje yikoreye imana imuhezanye umwanya ni uwawe ujya mbere umwemereye ajya mbere kuganirira cyane rwose ngabo urakoze cyane nagira ngo bipfumuzane uburyo umwete rero nzi ko ufite amazimano nagusimaniye ndetse nawe wazanye itwerero hari n'ibisi ngombwa rero kugira ngo uvuge ngo uzimanire kandi n'amazimano wazanye ahari ngabo rero muri makeya ndagira ngo guha akanya utubwire ijambo wambwiye ufite by'umwihariko kugenda arinzi ko waje wacu ariko ntarengeje kandi by'ukuri data aranyizera kuko kwizera cyangwa se nawe ukanyizera naje mu izina rya data rurinda data rurinda bati bariya basaza nubwo bafite isabukuru kuko ni banyakorome genda batwereye ariko mutume irindi ijambo kugira ngo ubwenge mu mwanya kugeze ari umwanya upfaye bakubungira kugera nubwo iwe ijambo neza ku ntwerero ya mama rero isakuru ya mama ni ijambo gusaba igihabo urwo rwanda rwa marume rwa gahunda by'ukuri kandi kuva navuka nasanze data na sohani bahana ibihabo bagahanika bagahana bagaca ku nda bagahana rugero ariko uyu mwanya turimo igihabwa umusoro usabwa iyo ndatandukanye ntubikundira urakoze kandi ntare kugira ngo ni byiza nawe urakoze cyane ariko ngo abantu rero bashyize ishyaka ese aho mureke n'abantu bazinguye n'ubugeni ntabwo bazinguye ntege koko nibyo koko ni cyangwa mbwire nyamwari we umuryango wanjye mu ndi si cyangwa uyu mugabo uvuze sinari nzi ko waje usabukuru n'umukecuru wanjye ari wawe none ahubwo uza muri mugeni aho na kandi na nyoko n'umugeni wacu ndamubwire rero urakoze cyane kuko ndamubwire rero maze amatsiko byo urakoze cyane aba ari niteguye guherekeza maze amatsiko si umutima wawe nta ngaka aba ari niteguye guherekeza ntabwo urakoze nari mfite imbabazi nawe nta ngaka wateye urakora ku mutima ngo ugufashe n'amazi mu rugendo ariko kuva aha ngaha ngarukiye ubwira ya jambo dufite irindi jambo yateye ikibazo ariko ntabwo ari bibi kwakiriye igihe uyu munsi waza mu zabukuru iryo jambo rizakugara undi munsi naho ubundi ntabwo ntabwo uzi tunanirwa ukomere amashyi ukomere amashyi menshi cyane nyamara yakuri unyakiriye urugo rwawe ndishimye kandi mu by'ukuri ukubwize ko ukubwize ukuri ko ntagenda azishimira urugo rwawe nanone rero data abandi bantu bakigusa mu by'ukuri ntabwo navuze ko data yari mwiza uza gutwara isabu kuko ntuma ntibije n'ubundi ni mwiza gusa kandi usaba atanga ndagira ngo mbwire byiza mbwira data ntabwo usubira inyuma yego ingabo ariko umuntu kwera aragira ngo yiteze yiteze kandi ngo yiteze ubone waje utaka amadirishya ariko cyane ariko nanjye ndabona ngo icyakubera ntabwo ari gusubira inyuma aho ndabona icyabera ngo ni ugusubiza umugongo inyuma akawugeza mu byicaro bye ariko ntasubire inyuma ngo atahe iyo avuye aho ntasubiza umugongo inyuma ategereze maze mu kanya nikaboneka barakubwira impamvu ndimo kugenda hari cyangwa unasubiza umugongo inyuma wagiye gahunda nawe usubiza umugongo inyuma
Nagiye mbere
Eh urakoze bani mwe gahunde yego kiti yanjye ya mu byukuri wehona ngabore kabashimire kuko ikiganiro cyanjye kimeze neza cyane kandi nacyo turimo turagiye gukurikirana ariko magambo avunaguye ubundi ngabo yego natwe nubwo tutareba kubi cyane ariko kera bavugaga yuko ababyeyi bacu bagiye bakobwa umunani munsi undi munani ariko nkuko gusa bivuze rero hari ijambo ryiza uvuze uti nazemeye ariko ni icyenda imfizi yazo ubwo rero ku bazi incurabwenge ruba ngo izo zisigaye nizazibyara reka rero aho mu by'ukuri nta rutugu rwabuze murasumba ijosi gahunde nubwo tungana ariko arusha ukwezi kumwe wari mukuru wanjye gusa ngabo kuko umuhungu wacu yabivuze mu kanya dusanzwe dusabirana ntabwo twenda gukwira umugeni w'uko yabivuze ahubwo shima imana kuko atakugoye ariko reka musabe rimwe gusa ariko ari nawe nsaba kugira ngo akwemerere ubundi reka iyo nka n'ubundi uyemere kuko uyuzuze kuko nta gihano kiba mu bantu maze ugire inka cumi imfizi yo ibisanzwe zingane n'amategeko y'imana n'amategeko ni icumi aho kuba menshi menshi cyane ntabwo ari gusaba kuko wanjye babyemere ndetse n'umuryango turi kurakoze kuba wese ntabwo ari kubwamanye nuko nuko ntabwo tumaze ngo abandi mu mwanya wanjye nabo reka rero reka mwite cyanya banishimye de bongera bamutera amashyi amashyi muri cyane nabo kandi yego yego murakoze cyane kandi akubwiye ko yikoshereza kandi ifite umuryango umuryango rero ufite mpagurutse murumuna wanjye we Deo namboshereze ijambo rero ni iry'umuryango wose wemeranyijeho nanjye rero gukosha ariye se umukobwa izo nka ndazemeye niba ahubwo bitayari nsangoshe niba usagamye kuri ku isi birakureba niba waje uri tayari ko inka azizanira inka zigire muzindi niho bireba kugira ngo tutatinza umwanya kugamiza twazemeye ibindi ni wowe bireba murabona abashimishe cyane ubwo turakoroye cyane tubaye abakwe aho naho nyamere umwanya ni uwa urakoze gahunda mu ngoga ye kandi ngo umwana uzaheka nk'umwishume wanze kugishume kandi uzaruhiyeho none mubyeyi nkunda rero ariko hari akadeho aturetsemo natanze nka cyenda n'imfizi yacu umwana uzongera uvuga icumi n'imfizi yacu kandi amategeko y'imana ni icumi yaza ngo tujyane amategeko y'imana ese imfizi si ari izi byari cyane rwose nk'ukuri urakoze ahubwo ngo ugushime ariko usohora ako kantu kandeho mwana rero mushimishe cyane ababyeyi bacu barakoze cyane guhosherya imana ibahumurisha rero yabivuze akubibona n'amategeko y'imana ngo ni icumi y'ijana ku ijana ni ukuvuga rero izo nka ntuzikorera nanjye muzajye ntabwo ni umworo nawe noroye yego nk'abagabo harimo imfizi ni inka ziganje imfizi ni inka cumi cyane bwende umwere inka cumi iyo mfizi ni uwikomeyeho isigaye ibyo ari byo mpamvu ni amashyamba cyane ni ukuri iyo mfizi rero imfizi iganje ingo njya naje kumbwira ngo amategeko musataza muri iyi gisigati yanyemerera none amategeko yarayambaye kandi nyine amategeko nk'uko buri wese yenda bashobora n'abandi bakwiga n'abakamusura yego ahubwo mbimushimiye aya mata nayo izacu n'izanyu ingo njya zabaye zikaba kandi tuzaba dusabye mu byare mu byare kimwe mu kigo mbere amashyamba cyane nk'uko mwari mutubwiye ngo dusinduke nk'abatahira tujye kureba izo nkono
batujyanye batugeza mu buri rwabo kandi urabizi ko turanagerayo rero inka twazirebye na veterineri yarahari yabishyizeho igipimo asanga zishyitse rero inka ubu ngubu twazisobanuye zageze mu buri rwawe ahasigaye mugira amahoro baduhereye icumi data n'ubundi yatubwiye ati muri izo nk'icumi umaze gusobanura ebyiri hanyuma ndetse barunguranije abashimisha cyane mwa bantu bakagerageza agasabe bahise baturunguranya imfura cyane zidakunda ideni ni vuba vuba ntibajya babika ibitari ibyabo ngo ni imfura cyane zidapfuka kandi abana bagire neza ahubwo akaba rero twazisobanuye izo nka zasubiye mu rwuri rwa ngabo ubu rero amata n'ubundi ntaho yagiye akomeze akabirwe kuriya muhungu wawe hanyuma basabe mwese mundebereye bano batahira badatahana ubusa icya mbere gutahira murakoze by'ukuri izo nka ebyiri turamuranije turazakiriye ingo nshuti yanjye kandi nshimye ko za ndimi zabaye ebyiri zabaye ikibazo yabashe kumvikana na yawe yatunganye neza twabwira abashimisi cyane gasaba bano baganga babiri bagiranye ikibazo baramukanye imbere y'umuryango tumenye ko basabanye imbabazi biramushimije cyane maze ngo yongeye kumubwira ngo yirenga baramubwiye ngo bino arakubwiye ngo bino ubwo bino maze batahira batanu ubusa aba bashumba beza bo mu kinyejana bambaye amakositime ni ukuri mubambere abashimishi cyane icyo tubifurije na rugambo uzahora n'umugongo muzima uheka inyana kandi bashumba beza mukabura ikijumba mu nda musubire mu cyicaro byanyu imana ibagire neza nuko nuko bongere aburike gato yagire irindi na bwira namwe nakomeza nakurutse waje mu rugo rwanjye saba mugeni mugeni turamukwemerera urangije turagukosha umaze kudukwera abo ni abanjye ntazageze mu zindi ariko hari ijambo ugeze umbwira ngo uje gusaba umugeni banza mubaze ikibazo ni wowe umwisabira cyangwa yabonye icyo ni ikibazo cyiza cyane ariko nanjye ntabwo ari umusore mubi kwegeramo utuzo usorage zanjye tubereye kandi ni amakuru cyane ariko noneho iramutuzo angelique nasanze akwiranye mu mutwe nasabira umuhungu wawe reka rero tutagiye kure kugira ngo ugere ku muhungu wawe ndetse n'umumenye umumenye iyo muhungu byiza cyane bisa neza cyane kandi harimo nayo ari hafi cyane ahubwo nawe ari kumva ntiyihuta reka ntamutegerere ahubwo igira ngo utuzo soraje angelique ntabwo tumuhure kandi dufite abasore yahamwe rero reka mugemerere umubyeyi wanjye ngaho reka ndebe murumuna wanjye uhagaragaje maze ndi kumureba nkanyaruke wowe wicaye maze uhamagare aze abaramutse ariko kandi murabizi nawe yari ari mu nka yari yanze kumviriza abasebukwe bari mu ijambo ahubwo yabwiye ati ntibagire n'umugeni umuhamagare nashokaga naho umutavu muri hoteli ndabagarize maze no mu gihe adaradutahaho akiri mu nka kandi murumuna wanjye murebe ariko mugemerere ishi mpamagare umutahira wazo abanze azivuga amazina aziririmbe maze kahave mu kanya dukomeze gahunda
Angelique, tu vas te faire une
Yeah.
kudatenguha y'ubukaka yigi buri simano y'izibyicero yitambuka gisa n'abageni nk'abariye iri muzatoranijwe n'umugabo nayinze mvuye nk'umugabo ze iyi nanjye ndagutwaza gira kure cyavuga nuko buri amatamuze Taking away the shame.
It is not prayer. Ntabwo virata.
is not proud. Ntabwo rwirarira. Love is not rude. Ntabwo rubutiraho. It's not selfish. Ntabwo rwikubiraho. And it does not get upset with others. Ntabwo rutuma urakarira mugenzi wawe. But love endures all things. Ahubwo urukundo rwihanganira byose. So God created Adam and Eve to love one another. Imana yaremye Adamu na Eva kugira ngo bakundane. Love is a strange word. Reka babwire ko urukundo ari ijambo rikomeye rifite imbaraga. Biciye mu bigeragezo n'amahoro agiye atandukanye. And sometimes the test can be hardship. Hari n'igihe icyo kigeragezo uhawe cy'urukundo, urukundo rw'ukuri rugumana, abantu baragumana ari babiri, haba mu bigeragezo, haba ari ku byiza. Because it bears all things. Kubera ko urukundo rwihanganira byose. Wowe itera kubinda wemeye ko agirikira mutuzo akubera umugore w'isezerano kandi ukamufata nk'umutware kandi ukamubera umunyakuri. Mbese uzamubera umugwaneza mu birushya. You love her unconditionally. Mbese uzamukunda bidasubirwaho. You love her until you breathe your last breath. Uzamukunda kugeza ushizemo umwuka. Esatu. Ndabyeyi. Urinda. To be a lawfully wedded husband. Akubera umugabo w'isezerano. And you take him just as he is. Ukamufata utwari. And in every form he may be. Kandi uko yaba ameze kose. In sickness and in death. Haba mu burwayi ndetse no mu rupfu. Rather we live in a mansion or on a box. Mbese muzemera kubana mutandukanye. For richer or for poor. Muramutse mukennye cyangwa mukize. Until you breathe your last breath. Kugeza ubwo uzaba ushyizemo umwuka wawe ku isi. Ndabyemeye. As an ordained minister of the Seventh-day Adventist Church, by the authority of God the Father, the power of the Holy Spirit, and Jesus Christ, and the state of Ohio. Thank you.
I found love in you. And I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. Girl, I wanna see you go down. Yeah, say me, I love the way you bend body. Hop in my Maserati, baby, hop in my Maserati. And I just wanna see you ride. Somebody, somebody, somebody needs somebody. My body, your body. I'm more checker, follow me, follow me. Somebody, somebody needs somebody. My body, your body. I'm more checker, follow me, follow me. Let me give you butterfly. Say now you dey mesmerize me. I'm out to shun to civilize. Oh, anywhere you go, I go follow. When I up the music, yeah. Alhaji, that you know. You go loving me, you go killing me, baby.
can't hold me down. Now you dey keep me cool. Them say you done is you dream. Them say you done is Kaya Mata. There's no video I matter. Or I can say I matter. Follow me, I'm a fool for ya. I'm a move for ya. Oh baby, I'm a full of shit. I'm a full of shit. If you pass, I be like school, I'm a. Do kana joni taga baby, utam tam, show naga doze.
Babu yuma shaka mtembeze zaga zigi zigi Ojo Mtoto na mabigi biki Ojo Kitanda nini kwichi kwichi Ojo Asa tuki jigi jigi Oh No she done make me losing control Nichanganya jinjo Mansions and property Where your baby stand properly Them must play this one for every party yo. Them they talk say I no go school Them they talk say I they follow you Some people say I they bobo you But you love the way I combo you oh. Win, win, win Win, win, win We go day Win, win, win If I no like now then Thank you tomorrow for your love.
I can't afford food for my kids, and now tomorrow will be better. Thank you, my God, thank you today. Then I thank you tomorrow. Kana kanje yo niba humure kukona sesera nyimbere imana konza gukunda kurusha uko wikunda yo niba wibaza niba zagukunda karamata nakiza kumutira uzahora uri my vale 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 valentine time vale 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 valentine karamata nakiza Ndahize kwa matama yao ataza shoka amarira Nibi nabaza barai bishimo Oh na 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 Nujiru koba kukubabaza oh ya Erigi yuse tumuti mura noroka Nyimbere imana konza gukunda kurusha uko wikunda yo niba wibaza niba zagukunda karamata yego nakiza kundutira yego uzahora uri my vale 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 valentine time vale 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 valentine zagukunda karamata yego nakiza kundutira yego uzahora uri my vale vale Zagukunda kuri Oh yeah Zagukundira bana Zagukunda karamata Nakiza kundutira Zagukundutira Uzahora uri my vale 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 valentine Vale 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 I'm
Thank you.
Thank you.
Kwa taikwa
kwihekesha ahubwo niko bimeze uyu rero nge mufata nka mushiki wanjye yes kubera rero uri mushiki wanjye kandi nkunda kuba narabonye umubyara wanjye nkabifatana no kuba nanjye mushiki wanjye yego ikindi ukaba n'umugore wacu byonyine ntabwo byatuma nutagira inka yayibeshyaga ariko ndayifite ntabwo nyibeshya ndayifite wabuze inka ntiwapfusha none rero bizira ngukunda kubera nyoko ngukunda kubera data ndagukunda kubera umuryango wahaye inshuti yanjye amata kubihimbi urakoze neza imana ikugirire neza urakoze cyane thank you so much twakira uyu mubyeyi w'umuvuga tumwakire imana imugirire neza yes barbasa yego mpagaza ku munsi mukuru twagezeho umwana wacu Mutera yego ngera mubona ndetse wabo yego se ni mukuru wawe yego ariko intambwe yateye yadushimishije kandi byatunyuze mbanje gushimira imana kandi nkashimira n'umuryango yaha witabiriye iki gikorwa ku bw'ibyo ikindi kimwe ni uko yashingiwe n'umwana dukunda yego ngira ngo abenshi baturanye nawe amateka twagiye tuyumva hari na se wabo duturanye zikwiye icyo cyatunyuze ntarambanyije Mutera bamuhaye imbuto nyinshi imbuto bakuraza imbuto nyinshi bakuraza amata bakuraza abana bakuraza umukobwa nanjye nkuraze umukobwa wahaye imbuto imbuto y'inka haje wanywaga amata ariko naje nawe yaje yanywaga amata wahaye inyana ejo cyangwa ejo bundi nzayicurira kadari kadari azahwiri nzayicurira kadari kadari azakubwira kuyamugeze murakoze MC urakoze kuduhaye umwanya nk'uko wabivuze ni groupe nini tukaba twaje hano gushyigikira umuvandimwe twakinnye umupira twatabanye urukundo kandi Mutera abenshi aha ngaha izina Mutera bakoresha abatakazi ni ka Kayihura utarubatse Kayihura Kayihura turamukunda Kayihura ni inshuti nziza ku nshuti ze zirabizi ntacyo wamubara anagifite n'icyo adafite yakubita hirya no hino ariko akagukemura so mu by'ukuri turi hano ku bw'urukundo no ku bw'urwego rwe yuye mu by'ukuri avuye mu cyiciro kimwe agiye mu kindi ntabwo akiri wenyine twaje kumushyigikira kandi Mutera urabizi kutureba nta sura nshyashya mu maso yawe turagukunda tukwifuriza ibyiza kubona umufasha wawe muzarambane muzaretse mirongo irindwi muzabyare muheke muzukuruze so iyo mpamvu kuko tureba hano twiyemeje kuguhereza inka umuco iyo ukunda umuntu nta kindi wamuha ni inka so iyo nka rero izabakamirwe n'abazakomokaho kandi iyo nka igitondo turasabwe gucyura so imana ibakoresha izabagare imbere izabubakire kandi muzayishyira imbere izakunda murakoze haleluya wabashije cyane ok can you people go ahead Anybody want to say anything?
Anybody else? Yeah, go ahead. Jonas, karibu. Amen. Iteka ryose. Hallelujah. Reka nanjye mfate ihumire mitera nti ubu noneho sinzi ko nzongera kukwita wi akazi najya kwita ngo ni wi uyu musore aba muri benshi mu ngeri nyinshi mu bakinnyi mu matorero aba mu rungano aba mu musumba niyo mpamvu akanya mpagaze aha mfite ubutumwa bwa benshi mfite ubutumwa bw'itorero ngiye barizwamo itorero barizwamo ryitwa itorero ry'abatutsi bose b'akarere rya Sinayi si byiza byiza cyane ku bw'ibyo rero bitewe n'uko uyu musore mitera agiye kutuzanira ikizungerezi kizubazuba no kuri itorero ryavuze ati imana ikumvishe amen ati uyu mwana watuzaniye tuzamufasha arereshwe n'iby'umwuka ariko kandi mbwira aba babyeyi bose bateraniye aha ko mitera ari umwe mu bana beza itorero ryacu rifite kumucamo amen arubaha aratuza yari mu itorero agira ikinyabupfura cyinshi ibyo si ibyo mbabwiriza murabibona ariko natwe urusengero twabibonye ku bw'ibyo rero abahagarariye rya torero bambwiye bati reka bagushyikirize ino amvirope mu rwego rwo gushyigikira ariko kandi ngo bazakomeza bagushyigikire n'ejo n'ejo bundi imana ikomeze ikubwire neza murakoze cyane amen fatiye inshingano zo kunyitaho hamwe n'umuna wawe
Who's up?